Icyizere TV, televiziyo yanyu musanzwe mumenyereye bagezaho amakuru cyane cyane ashingiye ku muco ndetse n'ivugabutumwa n'ibindi byinshi byafasha sosiyete. Rero uyu munsi dufite umutumirwa udasanzwe. Mbere yuko tumwakira tubanze tubasuhuze abari impande zose z'igihugu, inshuti z'igihugu ziri hanze yacyo, abajyepfo, amajyaruguru, mu mujyi wa Kigali, Burasirazuba n'Uburengerazuba. Turabasuhuje tubasaba gukora subscribe, share and comment. Murakoze cyane. Tudatinze ducunguje uburyo umwete, dufite umutumirwa udasanzwe. Twasuye umunyamakuru wabigize umwuga Asumani Rugari. Tugiye kumuha ijambo atangiye yibwira abazakurikira kino kiganiro. Tuguhaye ikaze Asumani Rugari, turanagusuhuje mu ndamutso yuje urukundo n'amahoro y'Imana ngo bigusakareho. Naam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum assalam. Nibyo nakoze Icyizere TV, nitwa nubwo waruvuze ngo Asumani Rugari, ntabwo ariyo mazina yanjye nyizina yanditse mu irangamimerere ya nitwa Asumani, niyo nambaza. Kunyita Asumani Rugari ngira ngo abantu nuko bazi ko ndi umuyobozi mukuru w'ikinyamakuru cyitwa Rugari, cyatangiye cyandika ku makuru, ariko aho iterambere rigeze ubu kirakorera kuri murandasi, kuri internet. Ni Rugari cyangwa #Rugari, Rugari ngufiya. Wenda uraza kumbaza ngo kuki uvuze ngo Rugari ngufiya, ndabigusobanurira. So #Rugari ngufiya .net. Yeah. Okay. Wenda ntabwo nshizwe kubera yuko watubwira mu ncamake urugendo rwawe mu itangazamakuru ndetse n'iryo jambo wenda ukarisobanura. Nibyo urakoze. Urugendo rwanjye mu itangazamakuru, ahubwo wari kubanza kwambaza utese ubundi ujya gushinga ikinyamakuru kubera iki? Yego. Kubera ko ari inshingano z'umunyarwanda kubaka igihugu kibereye abagituye mu buryo bumwe cyangwa ubundi, ufite icyo ugamije. Uburyo nahisemo rero ni ugushinga ikinyamakuru. Icyo nari ngamije ari nawo murongo nahaye ikinyamakuru nyobora Rugari, ni ukurwanya akarengane. Nashinze ikinyamakuru Rugari kugira ngo ngihe umurongo wo kurwanya akarengane ku mpamvu z'uko akarengane ari ikintu kibi muri sosiyete, haba ku isi hose cyangwa by'umwihariko mu Rwanda. Okay, ubona byaratanze umusaruro cyane. Intego zanyu mwazigezeho? Ntabwo turazigira 100%, ariko umusaruro kugeza uyu munsi turawishimira kuko twagize uruhare. Rugari yagize uruhare rudaciriritse. Sinzi impamvu utambarije uti ese Rugari ikora kuva ryari? Ni ikinyamakuru cyashinzwe muri 2005, kimaze imyaka 16. Ariko njyewe nk'umuyobozi wacyo, ku mpamvu zari zatumye nshinga ikinyamakuru, ndishimira rwose ku rugero rwa 80% ku musaruro wabonetse mu rugendo rukomeye rwo kurwanya akarengane. Yego. Murakoze cyane. Twebwe rero turi buganire cyane cyane mu mboni y'umuco ndetse n'amadini, ariko turibanda cyane ku madini, ku Isilamu, kubera ko twabonye ko uri umuyisilamu kandi ufite ubunararibonye mu iterambere ry'ubuyisilamu n'ibindi bitandukanye. Mu minsi yashize twakiriye ibwiriza cyangwa se icyo twakwita urupapuro rwasohotse ofisiyeloma rw'umuryango w'Isilamu mu Rwanda, inama yayobowe na Nyakubahwa Mufti w'u Rwanda asubika amatora, avuga yuko yakiriye urupapuro rwaturutse muri RGB rusubika amatora bitewe
hanyuma nubwo amatora yasubitswe ubona ari uwuhe muyobozi ubereye abayisilamu uzaza akabafasha, azaba yujuje ibiki, asabwa ibiki? Nakoze cyane, ntabwo icyambere ubwo nubwo ndi umuyisilamu, yego, ubwo mbajije ibyo bibazo rero cyangwa icyo kibazo ngewe ndakivugaho nk'umuyisilamu, ntabwo nkivuga nk'umuvugizi w'umuryango mugari w'abayisilamu mu Rwanda. Birumvikana. Kuba umbaza uti umuyobozi ukenewe urumva ari uwaba ameze ate? Yego. Ntabwo ari umuryango w'abayisilamu mu Rwanda gusa, yego, no mu zindi nzego. Umuyobozi ukenewe muri uru Rwanda ni umuyobozi mwiza, ni umuyobozi ukora inshingano ze, ni umuyobozi ugendera ku mahame n'umurongo wa leta y'ubumwe bw'abanyarwanda, kuko turakorera ku butaka bw'u Rwanda. Mbishyize mu bintu bibiri rero, umuyobozi uharanira kurwanya ikibi, umuyobozi uharanira guteza imbere icyiza. Ibindi agomba kuba yuzuje, ibyo ni ibigenwa n'amategeko agenga imiryango, amasosiyete, igihugu, itegeko nshinga rya Repubulika y'u Rwanda, andi mategeko. Murakoze cyane. Ubwo nari mbabajije nk'umuyisilamu usanzwe kandi w'inararibonye, hari uburyo ubona abantu ukavuga uti aba bantu, uyu muntu yujuje ibi bintu yafasha sosiyete ya Kisilamu, tudaciye ku ruhande rwose ukavuga uti uyu muntu yujuje ABCD yafasha umuryango w'abayisilamu gutera imbere. Ni ukuvuga ngo ndasubira mu byo nari mvuze, ni umunyarwanda, nta mutanzaniya, umukongomani, umufaransa, umwongereza, umuholandi ushobora kuza kuyobora umuryango w'abayisilamu mu Rwanda. Akwiye kuba ari umunyarwanda usobanukiwe ibijyanye n'idini. Ubwo ndavuga niba ari umushehe tuvuge mu buryo bwa Kisilamu, ariko ufite n'indangagaciro ebyiri z'ubunyarwanda, kugira ngo azaharanire ubumwe n'ubwiyunge bw'abanyarwanda, aharanire amahoro n'umutekano by'igihugu, ituze, ibyiza by'abanyarwanda, kuko hirya yo kuba ari umusilamu ni n'umunyarwanda. Ikindi akaba asobanukiwe neza amateka y'igihugu cyacu, by'umwihariko amateka y'ubusilamu. Ndumva ibindi za kriteri zindi ndanga kuzinjiramo, kubera ko ntekereza ko mu mategeko y'umuryango ibyo byose birimo, kandi ntabwo mfite amategeko hano cyangwa itegeko rigenga umuryango w'abayisilamu mu Rwanda. Nta kibazo, murakoze cyane. Reka dukomeze. Hari ikindi twavugaho, abayisilamu benshi bavuga yuko, nako ni bose, nanjye wenda ndimo nawe, tuvuga ko leta ya mbere ya Habyarimana yari yaraduheje, bituma tutiga, tudatera imbere. Ariko ino leta ije iha uwisilamu n'abayisilamu ijambo kugira ngo biteze imbere, aho bari barateye inyuma noneho babonereho. Icyo gihe babahaye bakibyaza umusaruro, ariko tukaba tubona nta mpinduka zigaragara zifatika mu bikorwa remezo by'abayisilamu. Dufite abantu tugendera, turebye nk'abangirikani, abanyagatolika, mu mpande zose, yaba uburezi, yaba cyane cyane mu bikorwa remezo, turacyari hasi. Ubibona ute? Ubona bimeze bite? Reka mbanze ngorore bimwe mu bikubiye mu kibazo mbajije. Uravuze ngo abayisilamu twese cyangwa bose, ntabwo ari byo. Uravuga uti bari barahejwe, none ubu ngubu bahawe ijambo, bahawe rugari. Nibyo, ariko kereka niba hari ubushakashatsi wabikoreye. Ni ukugira ngo abantu bajye bava mu rujijo, kuko impamvu bivuze ni uko hari umuyisilamu ejo wazakubwira ati ibyo wabazaga rugari cyangwa wabazaga sumani ntabwo ari byo, kuko hari abayisilamu bari baratonnye, umwe, babiri, batatu, bane,
ku butegetsi bwa leta ya Repubulika ya kabiri yewe na Repubulika ya mbere n'igihe cy'ubwami n'igihe cy'ubwami hari abayisilamu bari baratonnye. Ntabwo rero icyo kibisobanuke neza, ahubwo uvuga ngo abayisilamu benshi, ariko bivuga ngo abayisilamu bose. Ukongera ukavuga uti leta y'ubumwe bw'abanyarwanda yagaruriye icyizere, yagaruriye agaciro abayisilamu, ariko nta mpinduka ihari mu bikorwa remezo, ibintu nk'ibyo ngibyo. Yewe ntekereza ko iterambere ni urugendo, kandi urwo rugendo hari impande zitandukanye zigomba kurukora. Niba leta y'ubumwe bw'abanyarwanda ivuga iti tubahaye rugari, mwebwe twebwe bariya tubahaye rugari, ntimuzongere kwitinya, ntimuzongere kugira ubwoba, ntimuzatinye, rwose tubahaye ubwisanzure, ariko mukinanirwa. Kose ikibazo uzagishyira kuri leta? Icyo ni kimwe. Icya kabiri, none se nubwo mfite umutekano, nkaba mfite ubwisanzure, ariko ntafite ubushobozi, kandi ntafite uburyo bwo kwishakamo ubwo bushobozi, none se uzabimpora se? Hari uzaturuka hariya se ngo ambaze ngo kuki utabigezeho? Kereka niba ushaka kumbaza uti nta kibuze kugira ngo habeho impinduka mu iterambere cyangwa mu bikorwa remezo mu muryango w'abayisilamu mu Rwanda, icyo cyo cyaba ari ikindi. Ariko njyewe nk'umusiramu wavukiye muri iki gihugu, ugikuriyemo, wakibayemo, ufite amateka amwe n'amwe bijyanye n'ubusiramu, rwose ntawe natera ibuye. Ubwo ndashaka kuvuga bya bindi umunyarwanda w'umuhanga yavuze ngo kwitana ba mwana. Ntekereza ko nta abayisilamu mu Rwanda badakwiye kwitana ba mwana, kuko niba barabayeho cyangwa barakandamijwe imyaka 50-60, uyu munsi basubijwe agaciro hashize imyaka 25 cyangwa 6, kandi ntabiciye ku ruhande, hari bikeye agatambwe gatoya kajyanye n'ubushobozi bwabo. Ndanga kuza kumbaza ngo kuki bitagezweho kandi umuryango w'Isilamu mu Rwanda ufite ubuyobozi. Nyakubahwa mufti w'u Rwanda se harya hembwa ngahe? Nubwo yayahembwa. None se wagira ngo nyakubahwa perezida wa Repubulika y'u Rwanda ibi bikorwa by'iterambere ibi byose ubona ntabwo ari biva mu mushahara we? Oya, biva mu mbaraga z'abanyarwanda, imisoro y'abanyarwanda. None rero turi mu muryango w'abayisilamu mu Rwanda, wenda uraza no kumbwira uti none se ko harimo abakire benshi? Yego barimo, ariko abo bakire ntabwo bahabwa amabwiriza na nyakubahwa mufti w'u Rwanda cyangwa ubuyobozi bukuru bw'umuryango w'Isilamu mu Rwanda ngo nimuzane za miliyoni twubake kaminuza, nimuzane za miliyari ndumva icyo kibazo nisubije. Urakoze cyane kandi birumvikana, niyo mpamvu abantu bagomba nyine kugira imyumvire isobanutse bifashijwemo namwe, kubera yuko hari uburyo abantu bumva ibintu bakabyitiranya. Yego, bakabyitiranya, ntabwo ari byo. Yes. Hanyuma ikindi twavuga ku bijyanye n'umuco urubyiruko rwa Kisilamu, ubu niho turi, havugwa ikibazo cy'ibiyobyabwenge kandi kikavugwa mu makaritsiye y'Abayisilamu. Yego, ibi byo bizarangira bite? Umutubona ari uwuhe? Urakoze cyane, ntabwo ndi bwemeranywe nawe. Wenda bari kuvuga uti ngo nagira ngo njye ngurura ibibazo. Yego, ibiyobyabwenge ni universel. Kitwa ibiyobyabwenge, reka dufate urugero ku rumogi, kuko hari za kokayine, hari za heroine, hari ibyo numva bita ngo za mugo, hari ibintu byinshi. Ibiyobyabwenge ni byinshi cyane.
ibyo ni ibintu biri ku isi hose. Ariko noneho nihuse kugira ngo nsubize ikibazo cyawe, namwihariko urubyiruko rwa Kisilamu rufite mu gukoresha ibiyobyabwenge, mu kunywa ibiyobyabwenge, kereka uramutse umbajije uti cyangwa umbwiye uti hari ubushakashatsi nakoze ngira mu magereza atandukanye y'u Rwanda afungiyemo abantu batandukanye b'urubyiruko kandi bazira gucuruza, gukoresha, gukonsoma ibiyobyabwenge, kandi nasanze abenshi ari abayisilamu, ari urubyiruko rwa Kisilamu. Aho ho hari icyo nabikoraho isesengura. Ibitari ibyo ngibyo, urubyiruko rwa Kisilamu ntabwo ari abana bakomoka mu muryango w'abamarayika. Hoya, hano turi Kigali, uramutse ntanze urugero rwa hafi ukajya Imageragere, ntabwo mpamya ko umubare munini wasangamo w'abafungiwe ibyaha bijyanye no gukoresha ibiyobyabwenge, ntabwo mpamya ko wasanga abenshi ari urubyiruko rwa Kisilamu. Ibyo byo rwose mbihagazeho cyane. Kereka umbwiye uti impamvu uru rubyiruko, nkubaza iki kibazo, impamvu nibanda ku rubyiruko rwa Kisilamu nuko muri bo hari n'abaruzana n'abajya kurushaka hanze, kandi tubona amakuru buri munsi banditse kanaka yafatanywe ibiro 40 by'urumogi, ibintu nk'ibyo ngibyo. Umbwiye uti wenda kuva uyu mwaka watangira 2021 cyangwa mu mwaka ushize wa 2020, abayisilamu batari urubyiruko kugira ngo tubihe umurongo tuvuge duti bya bintu koko niyo mpamvu urubyiruko rwa Kisilamu bishora muri ibi bintu, nuko n'ababakuriye ibi biyobyabwenge bizanwa na bamwe muri bo. Ibyo bimbwiye ni ikindi, ariko muri make urubyiruko rwa Kisilamu ntabwo ari byiza, kandi simbitindaho kubera ko ubu musilamu butari umusilamu, u Rwanda ni igihugu kigengwa n'amategeko. Ubu mvuze iki kintu kugira ngo uraza kumbaza ngo ko twari tumenyereye yuko bavuga ngo u Rwanda ni igihugu kigendera ku mategeko, icyo uvuze ngo kigengwa n'amategeko. Kigengwa n'amategeko, ntabwo kigendera ku mategeko. Oya, ubwo ni ukuvuga ngo nirwo rwaba ruyobora amategeko, mu gihe ubundi amategeko ariyo agenga u Rwanda n'inzego. Iyo tuvuze u Rwanda ni igihugu, ni ubuyobozi, ni kuva kuri nyakubahwa perezida wa repubulika kugera kuri mudugudu, bose bagendera mu mategeko. U Rwanda binumvikane neza, ni message uzayitange, ni igihugu kigengwa n'amategeko, ntabwo ari igihugu kigendera ku mategeko. Amategeko rero agomba gukora akazi hatitawe ngo uyu ni mufti, uyu ni umusilamu, uyu ni musenyeri, ni karidinari, uyu ni bishopu, uyu ni ministre, uyu ni generali. Bose barebwa n'amategeko. Umusore cyangwa inkumi, urubyiruko ruzakora n'ibindi, apana gukoresha ibiyobyabwenge cyangwa gucuruza ibiyobyabwenge cyangwa kubatwa cyangwa kwimbata z'ibiyobyabwenge. Amategeko agomba kumukurikirana. Uti usanga mu makaritsiye ya Kisilamu ntabwo ariko bimeze, icyo ntabwo ndi bucyumvikaneho nawe rwose. Wenda abatwumva cyangwa bazadukurikira, reka tube specific. Numanuka hano turi ni Nyamirambo, aho bita kuri 40 mu biro byanjye. Numanuka hepfo yanga kwa Mutwe, kunjye ndabazi ndi umunyamakuru. Kwa Mutwe ni urugero ntanze kuko
aho bita ngo niba ari California ibintu nk'ibyo ngibyo mu biryo Rwamara ibintu nk'ibyo ngibyo izo ni quartier nk'izindi zose kuko ngiye ntuye Kicukiro Gatenga Karambo Mahoro ubwo nukuvuga ngo majerwa kugira ngo abantu batwumve neza ibirahari ariko inzego zirabirwanya inzego z'umutekano inzego bireba zishinzwe kurwanya ibyo bintu nta kandi kazi zikora kandi zirabafata amategeko agakurikizwa ariko kuri urwo rugero nari ntanze ntabwo ubugiye muri station police cyangwa kuri station ya police hano Rwezamenyo ugasangamo urubyiruko abasore inkumi abadamu bakiri bato n'abakurereka bigushobokeye ukabaza uti mwamfasha kumenya abantu bafungiwe ibiyobyabwenge hano wasanga abasilamu bangahe wasanga abantu bose batandukanye abagore abagabo abasore inkumi n'abakecuru kandi batari abayisilamu hata ntihaze kugira reka bisobanure neza ntihaze kugira uwumva ko ngo ndakingira ikibaba bene wacu urubyiruko rwa bene wacu oya ntabwo ari byo ubu mpagaze ku bunyarwanda ntabwo mpagaze kugusaba cyangwa gushimangira ko amategeko agomba kubahirizwa ariko hari aho mbogamiye oya umwisilamu wakoze ikosa umwisilamu wakoze icyaha akurikiranwa nk'undi munyarwanda wese kandi ntawe natera ibuye nta mwana w'umusore nta mudamu ntabwo navuga ngo ndatera ibuye urubyiruko rwa Kisilamu. Hari ibintu byinshi tubona mu muco bisa nkaho byatakaye. Urugero mu rubyiruko turavuga mu buryo rusange. Urugero mu muco yavuze ko abantu hari uburyo bitwaraga hambere mu bijyanye n'umuco, kwambara bakikwiza, kutiyandarika, kugira ngo mukurikire imbuga nkoranyambaga. Uburyo urubyiruko rwiyandarika n'iki. Ikindi wenda tuzaganira ubutaha ni ibijyanye n'imbonezamubano, byo ingo zisenyuka, kera twe twabyirutse umuntu abana n'umudamu bakarambana. Ariko reka twivugire kuri iki cy'umuco watakaye mu rubyiruko, aho umuntu ashobora kwiyambura akajya ku karubanda abantu bakamureba. Ibi bintu mubivugaho iki, mubitangaho nama? Icyo ntabwo ndi bugitindeho cyane, ni ukudohoka kw'ababyeyi muri societe ya Kisilamu. Ariko nanone ku rundi ruhande ntabwo ari ko bose bameze. Hari ikintu bita globalization. Yewe ikintu cyitwa globalization, gushyira abantu bose mu gatebo kamwe, ntabwo ari ibintu bya, ntabwo ari principe yanjye, ntabwo ari opinion yanjye. Oya, ahubwo twavuga ngo ababyeyi mu miryango nibikebuke, ni bareke gukomeza kurangara, kuko iyo ubajije ikibazo nk'iki yabishaka gusobanura ko niba bikomeje uko bimeze ubu ngubu, umugezi w'isuri urisiba, niko bavuga mu Kinyarwanda. Byazarangira icyitwaga umuryango ntangarugero, societe ntangarugero ya Kisilamu mu muco byarangiye, hakaza ibindi na Isilamu ikaba yakwibagirana rwose. So ababyeyi, imiryango, mu miryango batinyuke. Ahubwo sinzi n'impamvu utambarira uti abana b'ubu barigenga. Ababyeyi barajenjetse nyine. Nta gitsure kibaho mu miryango, mu rugo, societe. Umwana wamubona hariya yitwaye uko ashaka, urabizi ko ari mwene kana, urabibona ko ari umuturanyi wawe, ukavuga uti reka da hatagira ibinkomoka we. Ndabakangurira ababyeyi, imiryango ya Kisilamu kureka ibintu byo gutsindwa kandi dufite Quran yarabisobanuye. Igitsure ni ngombwa. Umwana w'umuturanyi, umwana wawe, umwana wa mugenzi wawe, mubwira uti
ibi ukora ntabwo ari byo kuko iyi myitwarire ntabwo tuyizi mu rugo rwanyu ubivuge ku mugaragaro niba na ngombwa uje ni wabo ubabwira uti hajati mama kanaka papa kanaka haji ibi bintu murimo gukora uburangare mufite kuri aba bana murimo murangiza societe murangiza ubusiramu muranyuranya na Quran muranyuranya n'amahame cyangwa amabwiriza twahawe n'intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wasallam rwose ibitari ibyo ni ikindi kibazo ariko nanakwemerera nanakubwira ngo uriya nabyanga uriya kavuga ati hari n'abana niwisigeze ni iterambere ngiwe ntabwo ndi muri abo ngabo ngiwe Asumani niyo nambaza ntabwo ndi muri abo ngabo oya ngiwe nzakora ibyanjye urabizi ko intumwa y'Imana yavuze ngo uzarwanye ikibi ukoresheje imbaraga cyangwa ururimi byombi nibikunanira uzaba bari mu mutima ngiwe ntabwo ndagera ku rwego rwo kubabarira mu mutima rero imbaraga ntazo mfite ariko ururimi rwo ndarufite biri n'amahire ndi mu itangazamakuru kandi ndetse no mu busiramu n'ahandi nk'umunyarwanda ikibi ndakirwanya kuko naguye ko ndwanya akarengane yego murakoze cyane inama nziza cyane buriya zivanwa ku bantu bafite ibintu banyuzemo bafite ubunararibonye ntabwo abantu bose twagakwiye kujya tubaganiriza tutabanje kwitegereza icyo bari butange kuko muri sosiyete niyo mpamvu tuba twaje kubareba reka tujye mu tuntu n'utundi tunasoza ibyo ari byo byose urakoze kandi uri inararibonye mu bintu byinshi ni irihe somo waha abantu mu buzima ubona ryabafasha ukurikiza ibintu wagiye ucamo reka mpere ku cyo wakabaye wambazije mu byo ushobora kuba wibagiwe maze iminsi numva yego bijyanye n'amabwiriza y'ubuyobozi bw'umuryango w'Isilamu mu Rwanda bijyanye no gushyingira amakwe amafaranga ngo arimo kwakwa cyangwa ibiciro by'indobo abadukurikiye kuko itangazamakuru rikurikirwa n'abantu bose nituvuga indowa hari abatari ubyumve neza amasezerano icyo sinzi impamvu utakimbajije kandi maze iminsi numva abasirano bakivugaho n'abandi bagikoraho komite nanjye ntabwo nabisobanukiwe n'ibisobanuro ngenda numva njye nirinda kotinga cyangwa gushyira akadomo ku kintu ntarabwirwa na ba nyiracyo ariko nubwo ntarabisobanukirwa nkubwire ngo nk'umusiramu ibi bintu numvise ngo indobo 200,000 birashoboka reka ubuyobozi rega bugizwe n'abantu birashoboka ko abo baba batarabanje ngo babyigeho neza nibarifatwa bikwiye gusobanuka 200,000 by'indobo hehe kubera iki biteganyijwe hehe byanditse hehe muri hadith muri aya muri règlement d'ordre intérieur cyangwa amategeko y'umwihariko ya RMC cyangwa ya Rwanda Muslim Community birakwiye ubwo ni message ndayitanze ariko sinzi ngo 200,000 ngo bagiye gusezeranya aha ni naho mfite ikibazo gikomeye cyane gusezeranya abande basezeranywa na bande bagiyeyo gute gusezerana mu musigiti ahubwo ntekereza ko ibwiriza ryakabaye riri ku gihagararo cyiza cyangwa riri kuri fondasiyo ikomeye ari ukuvuga ngo ntabwo byemewe
ko abantu bazongera gusezeranira ahantu aho ariho hose hatari mu musigiti. Ubwo message ndayitanze none kucyo warumbwiye somo ry'ubuzima gusa icyo uvuze nagira ngo gishyireho akantu nimba byemera. Ubushize tuganira na nyakubahwa imamu w'umujyi wungirije yari yatubwiye ko ngo babikoze mu buryo bwo kugarura ayo masezerano mu musigiti, ari cyo ahanini barwanagaho. Ntabwo ngiye nemeranya n'ibyo ariko gusa ibyo ntibyakorwa hadashyizweho ibiciro, ahubwo birakwiye ko ubuyobozi buvuga ngo ntabwo byemewe gusezeranira cyangwa nika kubera ahandi hantu hatari mu musigiti. Kubera iki ngewe nshimangira ibi rero, hano mu mujyi wa Kigali simpamya muri uyu mujyi wa Kigali, mu turere twose tugize umujyi wa Kigali nta hantu hari kilometero abantu bashobora kuba n'amaguru kugira ngo bagere ku musigiti. Icyo ndagihamya rwose. Mu ntara bikwiye kuba uko nguko, byaba ngombwa niba ari ibirometero 2 kugira ngo tubungabunge, dushimangire, dukomere ku busugire bw'umuco wa Kisilamu, umuco wa Quran. Ntabwo ndi umumenyi, sinagize ayo mahirwe, ariko uko mbyumva nk'umuntu mukuru, kugira ngo hashimangirwe agaciro ka Quran na hadith, imvugo z'intumwa, amabwiriza y'intumwa, mbere y'ibindi byose. Ibitari ibyo ntekereza ko ari by'abantu baheraho bavuga ibindi bidafite aho bihuriye n'iby'ubuyobozi wenda bunatekereza mu kujya gufata ibyemezo. Kuvuga ngo mu ijambo rimwe rero abantu baba bakeneye kuva mu rujijo, kuko niba abantu 10 bicaye hariya, nyobozi kicara hariya, ubwo ndatekereza ko iki kiganiro bazagikurikirana cyane. Ubwo se nabamaze iki hatanze inama abantu 10 kwicara, yego mu nshingano zabo bemerwa n'amategeko, bagafata icyemezo kireba miliyoni irenga cyangwa miliyoni 2 z'abanyamuryango bagize umuryango w'abayisilamu mu Rwanda. N'ukwitonda ni nayo mpamvu nta ngundi rugero wumvise mu bihe bishize havugwa itegeko rivuguruye ry'ubutaka bazamuye imisoro. Uyu munsi niba mukurikira itegeko ririmo rirasubirwamo. Kubera iki? Kubera ko abo rireba bavuze bati riratubangamiye. So ibi rero nabyo niba bibangamiye abayisilamu muri rusange, ndagira inama ubuyobozi bukuru bw'umuryango w'abayisilamu mu Rwanda kubisubiramo, byaba na ngombwa hakavamo ibintu bibiri. Ayo mafaranga 200 ni nayo yateje ikibazo, akayahagarika. Ayari asanzwe akoreshwa akaba ari yakomeza gukoreshwa, ndavuga yishyurwa mu kwishyura indowa, kuko no mu yandi madini no matorero ibyo bibaho. Ngira ngo nandi yishyurwa no mu nzego za leta, bitisi hagatangwa ibwiriza cyangwa amabwiriza avuga ngo kuva none nta ndowa, nta masezerano yo gushyingiranwa yemewe akorewe ahandi hantu hatari mu musigiti. Yego, ngewe naho mpagaze. Urakoze cyane kandi birumvikana. Ndumva iyo nama ibaye yakiriwe yafasha, nimba koko hari hagamijwe kugarura amasezerano mu musigiti. Hanyuma twari tugeze ku kantu ka nyuma kavuga ngo diveri yacu, reka tuvuge ngo mu bunararibonye, mu gihe umaze, hari ikintu waba warabonye wafata nk'isomo mu buzima ryafasha sosiyete y'abantu dutuyemo.
sosiyete muri rusange abanyarwanda muri rusange abanyarwanda cyangwa reka nkuruguranye yego abanyarwanda muri rusange n'abayisilamu by'umwihariko nta kibazo siko bimeze nta kibazo isomo cyangwa inama cyangwa unaribonye mu guharanira ikiza ineza ukarwanya ikibi ukirinda ikibi ukagendera kure ikibi ukirinda kugirira mugenzi wawe nabi ikitwa nabi iyo ari yo yose byaba na ngombwa ukabisaba n'Imana kugira ngo ikurinde impamvu iyo ari yo yose yakugusha cyangwa yatuma ukora ikibi ugaharanira ineza. Impamvu mbikubwiye ni umurage nasigiwe n'umubyeyi wanjye mama wambyaye nashyinguye witahiye mu hagati mu kwezi kwa karindwi umwaka wa 2020 nakundaga cyane nsabira rwose nsaba Imana kugira ngo haryamye imwagurire imva nakwiho byinshi wangize icyo ndicyo noneho by'umwihariko abandi nari nabucura bwe ndi umwana we wabucura yaratubwiraga ati bana banje mujye mugira neza ineza iryo jambo ineza nirwo rwibutso ntashobora kwibagirwa n'umunsi n'umwe kuri mama yapfuye afite imyaka hafi 106. Imana imworohereze kandi izamutuza heza izamuha ijuru rwose ndarimusabira buri munsi na data ababyeyi banje bose nanasaba n'abandi kugira ngo bajye basabira ababyeyi babo arabo wenda twese ntitwagize amahirwe amwe hari abagiye bahemukirwa n'ababyeyi babo ariko nta kiruta umubyeyi uko yakugenza ko yaba umusazi akiruka ku gasozi yambaye ubusa yakugirira nabi ariko ni hahandi birangira ari umubyeyi wawe abe papa wawe abe mama wawe abantu rero birinde kugira nabi basaba Imana ibarinde icyatuma bagwa mu gishuko cyangwa banyerera ku nabi bashyira imbaraga mu kugira neza. Hari izindi mvugo cyangwa indi mvugo ngo gira neza wigendere niba mbikubiye mu magambo abiri rero ntabwo twabona umwanya wo kubishyira muri detail birasobanutse. hari uwambaza ngo nse kugira neza niki kugira nabi niki utazi ineza icyo ari cyo akaba atazi nabi icyo ari cyo ubone we yifitemo ikibazo. Abantu bagire neza abantu birinde ikibi barwanye nabi abantu barwanye akarengane ntukarenganye mugenzi wawe uramenye kuko nunabikora mpamvu bivuga nuko byambayeho giye ubwo nukenera kumenya amateka y'ibyambayeho kandi sije jyenyine nawe nuriya n'abariya umuntu mu buzima ahura n'ibintu bibiri ikibi n'ikiza baragenda ibyiza byambayeho ndabivuga ariko mu masegonda nk'atanu telefone itagwa nakubwira ngo mu byiza nishimira mu buzima bwanjye kugeza kuri uyu munsi icya mbere nuko namenye gusoma Qur'an kandi nabimenye nkuze byiza cyane. Tekereza ko namenye gusoma Qur'an ndi muri gereza nyuma y'intambara ya 1994 tunafungiwe muri 1995 mu myaka 5 ubwo ni yindi sujet tuzaganiraho nubikenera ariko ndabyishimira cyane. Inabi nagiriwe wambaza uti nabi wagiriwe nagiriwe nabi n'abantu benshi ariko uyu munsi iyo mbitekereje mbihuza na aya yo muri surati Fusilat wala tastawi hasanatu wala sayyi'ah ibindi wabikomeza
naho ngende n'uwo murongo ndimo uzagire neza wakugiriye nabi uzagerageza ariko ntuzabishobora udasabye imbaraga Munyezimu uziture ineza wakugiriye nabi bizagufasha nawe bizagufasha kubohoka bimufashe kubohoka uzaba umubohoye bigere no ku rwego rwo kwimika cyangwa urwo rukundo n'impuhwe hagati yawe nawe bifate n'indi ntera ho uzaba umufashije nawe kujya gutanga ubwo butumwa biba uruhererekane amahoro n'urukundo bigaruke mu bantu ntuzishyure ikibi ikindi kibi ujye ugira neza gusa ndumva bisobanutse turagushimiye cyane kuba wemeye kuganira natwe nanjye ndabashimiye Icyizere TV kandi nditeguye igihe cyose muzankenera kuko biri mu nshingano zanjye gutanga inkunga cyangwa umusanzu w'ibitekerezo igihe Imana ikintije umwuka igihe Imana ikintije ubuzima yego tugomba kuba igihugu cyiza uru Rwanda nta handi wagenda ngo ubone ku isi mu ngeri z'abanyarwanda zitandukanye mu myemerere itandukanye iki gihugu ni igihugu cyiza nimureke tucyubake kandi tucyubake dushingiye ku neza tucyubake dushingiye ku kurwanya ikibi uko ikibi uko cyaba kingana kose gisenya ibyiza bingana n'amatoni n'amatoni ikibi uko cyaba kingana kose nubwo cyaba kingana niyo mpamvu Umunyarwanda yaciye umugani ngo impamvu ingana urugo ijambo rimwe rishobora gutwika igihugu cyose ijambo rimwe gusa risohotse mu kanwa k'umuntu umwe rishobora gutwika igihugu cyose niyo mpamvu Umunyarwanda yavuze rero ngo impamvu ingana urugo reba uruhu ukuntu rungana nta nubwo rungana n'isaro kubera ko nakoze n'igisirikare barakubwira ngo ushobora gukora ereri gato ukicisha abatayo y'abasirikare so duharanire icyiza yego dukumire ikibi uko cyaba kimeze kose aho cyaba giturutse hose tugirane inama dutanga inama nta kamara ubaho umuyobozi abereyeho uwayobora n'umuyoborwa abereyeho umuyobozi we ni ukujya inama ariko bitavuze ko wanze kumva no kubona ntiyabyanze ugirwa inama ukananirana hazakoreshwa ibindi kugira ngo tugushyire ku ruhande kuko ubwo wadukereza niko bimeze ibi tugomba kubivuga umuyobozi ukenewe ni umuyobozi mwiza umuyobozi mwiza umuyobozi uharanira ibyiza ni umuyobozi uharanira urwanya ibibi umuturage umwisilamu mwiza n'uharanira ibyiza no kubaka ntabwo ari usenya mu buryo ubwo ari bwo bwose yewe ndi mu bantu biteguye kurwanya uwo ari we wese wakwigaragaza mu kintu icyo ari cyo cyose kigamije gusenya sosiyete nyarwanda muri rusange cyangwa sosiyete ya kisilamu by'umwihariko murakoze cyane murakoze cyane subscribe share and comment tujye tubagezaho n'ibindi biganiro byinshi tubahishiye turabashimiye cyane nakagaruka yobagejeje ikiganiro nibikora Imana Bohurayira mfatanyije na Musahabarurema kuri kamera ciao nakagaruka